Barega mase gutsinda gorira bitego bibiri kubusa clean sheet zirakomeje nka myugariro ibi bintu bisobanuye ikiro yo sport ubu ngubu niki kiri kwifasha kwitwara neza muri minsi mbere na mbere ikintu tugomba ikintu kiri kudufasha muri minsi mu buryo bw'ubujyanye bwo kwinjizwa igitego no buryo abadefensere bacu bagarara no buryo tuba dufite motivation y'abayobozi bakomeje kutuba hafi bityo bigatuma n'amanota dukomeza kwitwara neza dutsinda andi makipe ni match yari yakaniwe cyane equipe ya mbere ni ya kabiri Gorilla ni kimwe irushije kuko yari imwe mu makipe meza atsindwa ibitego bicye atsinda ibitego byinshi ni match mwateguye mute ni kimwe irushije aha ni match arikomeye ku mpande zombi ako navuga ko twayirushije kwitegura neza dufite n'abakinnyi yenda barusha abagoriraho experience nico kintu twabarushije cyane Rio Sport isagenda igeze he ombare intego ubu dufite n'abari kuvuga ngo ni amakipe yose turi kujya tubara match kuri match Pourquoi tu as dit que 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 tu How do you feel when you are vibing with the fans? Yes, because we have good relationships. I come here about the fans called me, the fans cry in Brazil. I accept for support the big club, this club Rayon gave the first opportunity in Africa. Robertinho, we won 4 titles, he qualified, he qualified about the fans. Yeah. Don't have another one more day, Robertinho. The match itari yoroshye, the match yavuzwemo byinshi, ariko amagambo byinshi ni mubibera mu kibuga. So twe twirengaje amagambo yose yagiye avugwa, tureba ku ruhande rwacu, tureba ibyo dukeneye, ibyo dukwiye gukosora. So nabyo byose twagiye kugira ngo tubashe gutsinda uno munsi. Hanyuma urebye ekipe ya Rayon Sport mu minsi ishize mu ntangiriro za championnat ya Rayon Sport yarigorwaga no gutsinda ariko ugiye kureba kugeza ubu harimo itandukaniro rikomeye cyane ni Rayon Sport itangira igice cya mbere ikarinda isoza match ubona ko igifite inyota yo gutsinda murabikesha iki muri ino minsi yaravuga ko match za mbere zaratugoye ko coach ari mushyashya atamenyereye groupe so amaze amezi ane muri ekipe umva amaze kumenya groupe arayizi neza niba kubwanjye ibyo bidufasha ko dukora imyitozo munsi ku munsi dukosera mbaga tuba twakoze niba kubwanjye dufite umupreparateur physique mwiza niba kubwanjye so nta kidasanzwe dusenyera umugozi umwe nka ekipe kandi ibyo dukeneye byose igihe komite irabiduha so ndavuga ko ari motivation ya mbere tubona muri ekipe ya nta kipe itabura ibibazo ibibazo birahari ariko ndavuga ko kuba bihari komite iratwegera umunsi ku munsi baratuganiriza umunsi ku munsi so ubwo turafokasinga mu bibera mu kibuga deni ibyo hanze y'ikibuga tukabekera komite niba komite cyo icya mbere ikora ituba hafi iratuganiriza so turi ibibazo bihari ariko turizera kuva bizakosoka cyangwa bigakemuka cyangwa ubwo dutsinda match kuri match tutegura tureba niba twatwara igikombe Kevin ni groupe ngari ni groupe ubona ko irimo abakinnyi benshi niki gihindutse mu gihe gitoya kugira ngo mwe muri gukina umukino nk'uko muri gukina ese ubona iyo groupe itashobora kuzatera ikibazo mu gihe kizaza ya di groupe nziza nko nabivuze dukudusenyera mu gozi mwe dukorera mwe twese na mwuka muri muri equipe dufite umutuzo mwiza wumva bakinnyi waba uri we waba umukeneye utamukeneye cyangwa mu gihe cyose ufite ikibazo muri equipe bamwe bamwe bakurumba simwe equipe barakwegera kuganiriza so bajyana umutuzo
urusha kwego twegera bakiri imbere dufasha cyane kugenda president ni committee nshasha yaje subara twegera bakatumotiva ngo kugange niyo nzombera dufite so yufite committee kwegera ikaganiriza mwuka ari mwiza mu bakiri nyamba n'agidashoboka agira icyo uvuga ku bakunzi banyu ku bafana banyu bari kuza buri munsi buri munsi buri munsi urabona uko bari kubashyigikira birahagije cyangwa hari iki kibura ya hari kibura tubakeneye ko buzuza stade bakaza ari benshi kuko match twara match par match siyo bashije kuza badimbaraga kandi izo mbaraga nizo tuba dukeneye kugira ngo tubashe gutsinda so bako umufana ari mu kiryo 12 so bako kugaje babaze ari benshi badushyigikire nako tuzakunze tubaye ibyishimo kaze nezera ko muri Rayon Sports umwuka ni mwiza mu ntsinzi hafi y'imikino 6 irenga iyo uyu nuwa 7 mutatsindwa igikombe cya championat wakizeza ba Rayon Sports uyu mwaka yara aho na comment nashira aho turabara match kuri match kuko aracyarimo aracyari imikino cy'umukino hafi 20 nibeshye so harimo phase retour ari n'indi mikino isigaye so twe turabara match par match twe tugize tubizeza kuza kumeza kwitwara neza kugira ngo tubashe kujya kuri icyo gikombe twifuza ariko amerwe menshi ngo dushake igikombe twashize imyaka myinshi twari igikombe so gahunda ndo gutwara igikombe